Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi basuhuje, turi kuwa mbere ku itariki 26 z'ukwezi kwa kane muri 2021. Nkuko bisanzwe rero buri wa mbere tugiye gusesengura amakuru yaranze icyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 19 kugera ku itariki ya 25 kuvuga ejo ku cyumweru. Tugera gusesengura aya makuru, reka mpere ku makuru yavuzwe cyane cyane muri cyumweru kandi ateye agahinda. Ni ibibazo by'impunzi ziri muri Malawi. Ibibazo by'impunzi biri muri Malawi, reka nze mbarebere ibinyamakuru cyo byabivuzeho, ariko mu magambo make nuko impunzi zo muri Malawi, Minisitiri ushinzwe ubutegetsi bw'igihugu muri Malawi yavuze ko izo mpunzi zose zigomba kugenda zigasubira mu nkambi zazo aho kugira ngo zigume mu mijyi nka Lilongwe n'ahandi. Kandi muzi ko izo mpunzi zifite ibikorwa byinshi mu mujyi wa Lilongwe, ariko nyine kuzirukana umva ko baba zihahuje. Mbese umuntu usanga bisa naho biri muri ya gahunda ya Yuriya General Kabarebe ubwo yavugaga ati mureba impunzi zirepfe ngiyo zifite amafaranga zashyize amafaranga yazo mu bikorwa by'ubucuruzi by'ubuhinzi by'iki, atabana babo bariga. Ibyo byose urumva nibyo byabateye umujinya nkuko yabivuze. Rero urumva leta y'u Rwanda igomba kuba ifitemo akaboko. Murabizi abategetsi ba Afurika n'amafaranga rwarahize, uriya minisitiri cyangwa n'abandi bashinzwe gufata ibyo byemezo bamuhaye akantu ntabwo yakwanga, kuko urumva icyo cyemezo ntabwo gisanzwe. Ariko reka turebe icyo bakivuzeho ibinyamakuru kuko byagezeho nabyo birahaguruka birahagarara. Reka twumve uko byabivuze. Ikinyamakuru rero cyavuze kuri biriya byo mu numero cya mbere ni iriya Ijwi ry'Amerika. Nicyo cyavuze ko impunzi zo muri Malawi zahawe iminsi 14 kugira ngo zibe zivuye mu mujyi zikajya mu makampi. Murabona rero ahangaha iyi foto mureba ni inkambi y'ahantu hitwa Dzaleka. Ni inkambi rero bagira ngo bajyemo muri Malawi. Murabona ahangaha mu nkambi ya Malawi ya Dzaleka barimo batanga imfashanyo. Ariko rero uyu munyamakuru witwa Lamek Masini aravuga ati izo mpunzi ntacyo zitwaye, ntacyo zishe, sinzi impamvu bashaka kuzitesha ibyo zakoraga kugira ngo zive mu mujyi wa Lilongwe zigende zijye hariya ku gasi ko muri Dzaleka. Aravuga ko hari hafi impunzi 2,000 ziba mu mujyi kandi nta kibazo ziteye. Ashyiramo ibyo yavuganye n'impunzi z'abarundi, ariko cyane cyane nyinshi zirimo n'abanyarwanda. Icyo kibazo rero cyanagarutsweho n'aba ba Rwanda Bridge Builders batera akamu bavuga bati izi mpunzi murazihora iki. Aho ni ku itariki ya 23 byatangajwe n'ikinyamakuru cyitwa Nyasa Times. Rero umunyamakuru wabyanditse yitwa Watipaso Muzungu yashyizemo iyi baruwa bandikiye Perezida Chakwera. Aba ba Builders bandikiye Chakwera, ndetse n'impunzi zo muri Malawi ubwazo nazo zandikira uriya mu perezida witwa Dr. Lazarus Chakwera, niwe perezida wa Malawi, zimubwira ko zitumva ukuntu babashushubikanya bagira ngo bave mu mujyi kandi ntacyo bishe. Urabona nyine Dzaleka, ikigo cy'impunzi cya Dzaleka icyapa kiherekana. Murabona ko hari mu butayu n'ahantu hatagira utwatsi n'iki. Uyu rero niwe minisitiri ushinzwe ubutegetsi bw'igihugu yitwa Chimwendo Banda. Minisitiri Chimwendo Banda rero niwe washyizeho ririya tegeko. Aravuga ati izo mpunzi zigomba kuva mu mujyi zikajya mu makampi, aziha iminsi 14. Iyo minsi 14 rero
nyine ari izi mpunzi zaranditse ari n'abariya ba bridge builders murabibuka ko ari imiryango hafi 39-40 iteraniye yashyize hamwe y'abanyarwanda baba hanze kugira ngo yiyumvikanisha ijwi rimwe. Hariya rero bandikiye nabo perezida wa Malawi ndetse n'izo mpunzi zandikira perezida wa Malawi. Mu makuru duhere kumanza ngo icyo cyemezo barabaye bagisubitse, ariko nyine nkuko nababwiye cya kiganza kibi kigenda gisunika ibintu bidatunganye ntaho cyagiye kereka kidahari, ariko ubwo gihari buriya no gukomeza bakakanura kugira ngo batazabaca muri humye, kuko kubajyana muri makambi murumva icyo byari bigamije nuko umuntu uri mu nkambi ushatse wamugoteramo kamurangiza. N'ubundi muri iriya migi bari basanzwe babamerera nabi, ariko noneho babonye aho birunze byakoroha kubanyuza muri humye. Indi nkuru ndagira ngo mbasangize nasomye ni inkuru yanditswe mu kinyamakuru The Rwandan. Iyi nkuru nayo yanteye kwibaza, yitwa The Rwandan. Iyo nkuru rero iravuga ngo kiespionne ki urabona barashyiraho uyu mugabo General Joseph Nzabamwita niwe ushinzwe inzego z'ubutasi mu Rwanda. Ariko uyu muntu wanditse iyi nyandiko yanditse ku itariki 24 z'uku kwezi, yitwa nabonye izina ryarishyizeho, yitwa ni inyandiko ndende aho asesengura biriya bintu byo kuneka byo mu Rwanda. Rugeminwaza Erasme ni wanditse iki nkuru ivuga iti kiespionne ki, aravuga ati mbese mu Rwanda uneka undi ninde. Ahangaha rero arimo aravuga ati mu Rwanda hari inzego ziperereza nyinshi cyane, ariko nyine uyu General Joseph Nzabamwita niwe uzishyira, niwe uzikuriye zose. Aravuga ati hari DMA y'abasirikari, hakaba iriya MSS nyine ya Nzabamwita nyine niyo iri hejuru yazo. MSS ngo National Intelligence Security Service niyo Nzabamwita ategeka. Iyi rero niyo iri hejuru, niyo karundura, ariko hasi yabo hari izingabo za DMA, hari inzego z'ubutasi za polisi, hari inzego z'ubutasi zo muri RIB bariya bashinzwe ubucamanza, hari inzego z'ubutasi za parike, hari inzego z'ubutasi za DASSO, hari inzego z'ubutasi za Reserve Force zirankera gutabara. Ariko ntabwo ari zo gusa. Uyu mugabo aravuga ati iyo mu Rwanda ubu hateye ibintu byitwa isibo, umuntu ategeka hagati y'ingo 10 na 15, abo bantu rero bisibo n'abandi ba mudugudu ngo babahaye amatelefone, mbese ngo zose izo ngo zanuza ngo ni 14,837. Abo bantu b'amasibo na za mudugudu babahaye rero ngo amatelefone. Kuri ayo matelefoni icyo bakora ni iki? Ayo matelefone babaguriye na murandasi ku buryo bashobora kuvugana n'abategetsi buri gihe. Buri muntu wese muri bari abantu 14,837 buri mu gitondo agomba gutanga icyo bita stirep ni ijambo ry'icyongereza rivuga situation report. Situation report ni ukuvuga ko buri mu bantu muri bari abantu hafi 15,000 agomba gutanga amakuru buri munsi mu gitondo no ku mugoroba. Ayo makuru kandi akayatanga ngo ari ubutumwa bwanditse. Ubwo butumwa bwanditse rero akagomba kugoreza abategetsi bo hejuru, ndetse byaba ngombwa ko abatelefona akababwira ati hano harida. Ni ukuvuga ngo ko umuntu agomba kuba ijisho rya mugenzi we, niko bavuga hano. Uno mugabo arandika ngo ni buri muntu wese agomba kuba l'œil du voisin. Ni ukuvuga ko ugomba kurenguzwa icyo mugenzi mu rugo rwa mugenzi wawe bakora, ugahita ubyandikira abategetsi uvuga uti kwa kanaka hariya mbonye umuntu yinjirayo, ibintu nk'ibyo. Noneho buri munsi ngo bakamenya, yewe n'umugore n'umugabo batonganye nabyo ngo barabivuga, ku buryo nyine uyu muntu wanditse inyandiko ndende, ariko yarayisesenguye yerekana ko mu Rwanda nta hantu ushobora gutakandagira umuntu ukuneka. Aravuga ati mu Rwanda birakabije kuneka ku buryo abantu iyo ari batatu iteka barimo umwe uneka. Aravuga ati kandi noneho
muribuka ko bashyizeho amategeko yo kumviriza telefone mbese mu Rwanda nta muntu ukinyagambura arabivuga rero n'inyandiko ndende mbashishikariza kuzasoma yitwa Kiespionne ki icyo rero ni igikorwa cy'uyu mugabo General Joseph Nzabamwita udakunda kuboneka cyane ariko birumvikana umuntu kuri zira nzego ziperereza kandi inzego zisa naho ari inzego nyine zo mu icuraburindi ntabwo yakunda kwigaragaza birumvikana yigeze gushaka kuzina baramushwishwiriza baravuga bati uri kuri manda d'arrêt européenne bazagufata ntiyagarutse rero niwe Nzabamwita niwe karundura mu byerekeye kuneka buri muturage wese aho aneka biriya bintu ariko ntabwo ari ubwa mbere byabaye ku isi babikoreshaga no mu bihugu by'abakomunisiti hariya mu Rusiya mu Bushinwa bwo kwa Mao Tse-tung muri bihugu byose byagiye bigira ubutegetsi bw'igitugu bakoreshemo ibintu cyane nibyo rero nabo barimo indi nkuru umuntu yavuga ni nabyo ni inkuru yasohotse muri iki gihe ni ahangaha aho bavuga ko minisitiri mu Bugande bafashe umugore ngo witwa Byukusenge muramubona ashaka ngo kwica umusirikare witwa General Sabiti nahoze ndavuga biriya bya ntuza by'uriya General Nzabamwita uyu nawe uyu mugore nawe rero n'inzego z'iperereza zari zimwirije mu Bugande ngo ajye gutongoza uriya General Sabiti noneho amwirenze uriya General Sabiti rero ngo barabimenye uyu mugore baramufata murabona iyi nkuru bayanditse kuri 23 z'ukwezi kwa kane ariko ikintu gitangaje nuko bamugenzera umuntu hari naho bamufotoye muri video usanga agenda avuga rwose ngo ari mu ndege ya Rwanda nyine agiye mu Bugande mu ndebera n'ubu aha rero yari mu ndege uwo muntu rero yashakaga kwica ngo yitwa Major General Sabiti ni umuntu rero ukomeye cyane wakoze ibintu by'indashyikirwa mu ngabo za Uganda uyu mugore rero ngo bari bamwohereje ngo amwirenze ariko urumva ko imigambi ye ntiyakunze kubera ko bamumenye ntacyo arakora uyu mudamu Byukusenge ariko icyo navuga ni ko muri ibi bintu by'u Rwanda ikintu nibaza n'ukuntu aba bakobwa rwose bemera kwijandika muri biriya bintu by'ubwicanyi cyangwa se bakemera nta nubwo ari ubwicanyi gusa mwabonye ejo bundi nabonye biriya bya Kayumba Christopher uriya mukobwa witwa Fiona Mutoni uko yagiye akavuga ngo Kayumba ngo yashatse kumufata ariko naravuze kandi ngo yahaje imyaka nk'ine cyangwa 5 ariko nyine babonye Kayumba ashinze ishyaka baravuga bati ubaye umwanzi w'igihugu reka tugushakira icyaha bajya gushaka rero uyu mukobwa nawe aremera aravuga ati nde kabisa yaramfashe ariko urumva aba bakobwa rwose ngira nkabasabira njya mvuga nti simuka kagira Imana mwe n'urubyiruko rw'u Rwanda barimo bararuha mu bintu bitari byo nigeze no kuvuga kuri bari abasore bari naha mu Bubiligi bajyaga babwira bati mugende mukubita impunzi zihari zose mbese icyo nshaka kubwira urubyiruko rw'u Rwanda rwagombye kwitandukanya n'abantu bashaka kurugirira nabi barushora mu bikorwa bitari byo rwose ari Fiona Mutoni ari n'uriya mukobwa Byukusenge rwose niba bagifite agatima bagombye kubwira n'abandi babakuriye babashora muri biriya bikorwa ko atari byiza kuba babishe n'ubuzima bwabo kuko burya ibi ntabwo byibagirana niyo azajya hehe niyo azaba mukuru niyo azabyara abana n'abuzukuruza bazajya bavuga batari ko wigeze kubeshya bagushora mu bintu bitari byo ngibyo nguko ni ibyo ngibyo rero ikindi nashatse kuvuga ni nakoreka manze nakijyaho ni biriya by'umuhungu biciye Rwamagana muri iyi minsi haravugwa wagira ngo inkuru ni Cyuma Hassan wayigiye kwitohoza umuntu ngo bamurashe ngo kubera ko yibye makadamiya ni ibyatsi
ni ibyatsi bya bindi bateka mu icyayi cyangwa inka zirya. Ntabwo rero umuntu yabyiba ngo bamurase ngo bamwice. Abasirikare barahumye baragenda baramwica, bamwishe n'umurambo banga kuwushyingura. Iyo nahoze ndeba ibintu bya Cyuma Hasani aho yagiye kumva ibyo abaturage bavugaga, avuga ati baratuzambije, bavuga ko jenoside yarangiye, atari ko ukuntu barimo baturabuza, bica abantu badukuriye, bagombye kutureka tugatuza. Aha rero uwo mwana bishe umurambo ngo banze kuwusubiza, ndetse bigeze igihe abaturage basa naho bashatse gutera hejuru, ariko byabaye iby'ubusa. Aha rero icyo nashatse kuvuga ni uko Padiri Thomas Nahimana mu kiganiro aherutse gukora, nageze aho numva ibyo ari byo, yaravuze ati uwo mwana kugira ngo baze abasirikare kugira ngo banze gutanga umurambo n'ibiki, ibaruwa ngo yajyanywe na Gasana Rurayi. Gasana Rurayi rero uriya wahoze ategeka polisi, ubu niwe wagize guverineri wa province y'Iburasirazuba, ni umwicanyi kabombo. Nibyo rero Padiri Nahimana yavugaga ahangaha muri iyi video. Ariko icyo nashaka kuvuga, nshaka kugira nuko Padiri Nahimana yaravuze ati mwabantu mwica abantu b'u Rwanda mwarekeye aho mukuna muri cumu. Ariko umuntu wamutelefoniye yerekanye ko Rwanda nabicanye, niko nshaka kumushyira, kuko nigeze koza Nahimana, Padiri Nahimana, ko nakoresha ko gace ke ka video. Reka nkabumvishe mwumve uwo mugabo ukuntu aravuga, usanga koko batagira isoni. Aravuga ati naho ngaho twagusanga tubavuga ngo turabicanye, ati kugize turagusanga, atari ko nko kumubwira ati irumva ni ibintu byakomeye cyane, n'ibintu bya intimidation. Ariko intimidation ikintu cyo gutera ubwoba, ariko usanga gifite ishingiro. Reka mbumvishe niba bivuga, wenda murabyumva. Ndagenda vuba wenda ndaza gutwara igihe, ariko nk'uko bisanzwe ntangirira kuri zero. Ubundi akantu ka mbere ka zero, usanga rwose iki kiganiro umaze gukora wenda n'ibindi bingahe byagiye bibanziriza ibyo, uri excessive cyane mu byo uvuga, mu magambo ukoresha. Mu iyobokamana baratubwira ngo n'intungane bwira icumuye gatatu. Karindwi ntabwo ari gatatu gusa. Exactly, karindwi. Wowe rero sinzi rwose, ubanza byararenze ahari inshuro zirindwi. Sinzi umucamanza, ariko uri excessive mu magambo cyane. Rero ku gitekerezo cyanjye cya mbere, urabona bariya bajenewe ni igihugu cyawe, kwirirwa rwose ubatuka, ubacira imanza ngo n'abicanyi, ntabwo mwabanye nabo, ntabwo wabonye kuba ari bariyeri, ntabwo bazi, ukabita abicanyi gusa. Numva bose ari ugucumura cyane. Ngaho ngo ba generale Kabarebe, ba generale Zaramwita, bose abahinduye abicanyi, bariya abajenero n'ab'igihugu. Niba hari n'ibyaha bakoze nk'uko nawe ubikora, nk'uko nanjye nabikora, ni ubutabera. Ntabwo ari wowe ujya hariya kuri YouTube ngo n'abicanyi. Noneho nabonye ndagaruka kuri ya magambo yawe ukoresha agafaso excessive, ngo guverineri Noel Gasana ngo niba ufite urufunguzo rw'iki rw'urupfu. Ndanifu reka se kuri padiri rwose, buriya nawe ukorana n'amashitani. Urufunguzo rw'urupfu. Noel Gasana abaye opoza w'Imana. Imana ifite urufunguzo rw'ijuru. Noneho Noel Gasana we yagize urufunguzo rwose rw'ikuzimu. Warabibwiwe, warabyeretswe, warahanuriwe, byarabaye. Rwose sinumva ko ari wowe cyo kubivuga, ahubwo ni ya magambo agaruka kuri ya magambo excessive ukoresha,
utitaye ku ngaruka zabyo utagira icyo ni igitekerezo cya mbere. Icya kabiri nacyo kirajyana kuri iyo ngingo ya zero, kuko uko ntangira bigenda kuri zero n'ubundi. Ubwo ni ukuvuga ngo niba uri umuhanga kandi ndakeka kuri we uraza kumva konkuriziyo yanjye, kuko uko watangiye utitaye ku ngaruka zayo. Gusa ntabwo wajyaga mu ishuri ngo abandi bajyaga mu ishuri ngo ujye mu Emmanuel Gasana ba James Kabarebe ba Iringira ba Fandenza bamwita ndayibingira nawe gushyiramo iyo baba bameze nkaho nk'uko uvuga n'ubu ukiriho, kuko ntugire ngo uri mu ijoro umeze rwose nk'ubu ukiriho pari ndari kubwira wose nk'ubu ukiriho turi kure tuvuye ahantu aho umuntu yakubona hose yakubona yagufata wose, ariko ibyo ntibyabaye. Ntabwo rero bameze nk'uko bavuga uramenye n'ibyo nagira ngo mubwire bose. Aho ubundi watwibwira se muvandimwe ko ufite ibitekerezo watwibwira, cyangwa se tugakorana n'ikiganiro ubwibyo ngibyo ukabivuga turi mu kiganiro tunarebana mbese yewe sinzakwica abatanga ibitekerezo byose kuri iyi radiyo yawe, niba ari radiyo sinzi ari so uko bakaba barakubwiye, ariko ubwo nzakwibwira nubishaka. Numvise rero uriya mugabo aravuga ati kuba tutarakwica bariya abantu bakabarebe hanze bamwita bayibingira urabita bicaye ati ntabwo uri kure dushatse twakugera ati yaba yarabicanye baba barakwisha, ariko ngira ngo bamubwiye niyo mpamvu Padiri Nahimana nawe nako n'abandi bose bariya abantu n'abicanye, ariko urumva nawe baba bamuhishe. Umuntu arakubwira turicana babaye nka wa mukobwa babwira bati wa mukobwa kushira isoni ati natutse ndi mwambwa. Urumva abandi nabo undi nawe aravuga ati Gasana rero yafite urufunguzo rwo kwicana urw'urupfu, undi akavuga ngo ko atakwishe se. Aravuga ati ugize ngo ngaho ni kure. Ariko icyo nshaka kugarukaho bavuze uriya Gasana Rurayi n'umwicanyi, biriya Padiri aravuga n'ibyo rwose ko afite urufunguzo rw'ikuzimu. Afite urufunguzo rw'ikuzimu kubera ko Gasana Rurayi iyo ubu ngubu barakica, urumva bamwereje epfiriya muziko n'ubushize yari ariyo bakamukura bavuga ngo yari ibyari, ariko yavuye burya abasore bepfiriya muri za Nyaruguru yarabatereje aravuga ati nimwebwe mutuma haza abantu bagenda bica abantu. Reka nze mbereke ukuntu Gasana Rurayi ari umwicanyi, na mbere ko ubu ngubu baramuvuga turi mu 2021 ko akicana, ariko reka mbereke ukuntu Ruzibiza mu gitabo yanditse, igitabo cyanditse mu 2005 arerekana ukuntu Gasana Rurayi yewe ntaho igitabo cy'amapaje hafi 400-500 nta hantu atavuga Gasana Rurayi. Yamuvuze kuva kiri Liyetona, reka nze ndebe aravuga ati hano ku ipaje ya 315 ku ipaje ya 315 Ruzibiza aravuga ati ikipe y'ingabo za batayo 157 niyo yishe abantu bose icyo yita nettoyage de population dans la région de Kibungo et Bugesera. Ejo narabivuze ni batayo 157 niyo yakubuye hariya Kibungo na Bugesera imaramwe abantu bose. Icyo gihe rero yari ifatanyije n'abandi barigabwe nabo bagendaga batwika imirambo. Abo bantu rero ngo bari muri DMI, abo bantu barakomeje, ariko avuga ko bagezeho bakongera bagafashwa na batayo ya 9 n'iya 7 n'itwa Bravo n'itwa Charlie. Avuga ko muri abo bose rero hari harimo Liyetona Gasana Emmanuel, urumva yarakiri Liyetona Gasana Emmanuel Rurayi, bari kumwe na Sergeant Deus Kagiraneza n'undi mwankadire politique witwa Theoneste Mutsindashyaka. Muri abo bantu bo bicaga bagenda bakura impuza hari harimo Rurayi Gasana Emmanuel. Ibyo rero urumva ni 94. Reka dukomeze muri icyo gitabo, hari ahandi twongera kubona Gasana Rurayi uyu muzamuvuga, turacyari muri 94. Ahangaha haravuga ati barakomeje rero bavuye hariya muri za Bugesera na hehe baraza bagera mu Ruhengeri. Ahangaha haravuga ati uriya Theoneste Mutsindashyaka na Deus Kagiraneza bari kumwe
n'amakipe ya DMA n'uwo Gasana Rurayi, aravuga ati nibo bagiye bajya muri ariya makumyabiri atatu ya za Kidaho na za Nyamugari na hehe, ati Gasana Rurayi nibo barugebuye ayo makipe agenda yica abantu. Aravuga ati aravuga ngo il convoquait la population pour leur enseigner l'idéologie du FPR et repérer ceux qui devaient être tués notamment par les hommes du lieutenant Emmanuel Gasana Rurayi. Ahangaha ni mu kwezi kwa karindwi muri 94. Reka nkomeze mbabwire Gasana Rurayi mwumve ukuntu ari karundura mu bintu by'ubwicanyi. 95 arongera akamuvuga mu bwicanyi bw'ikibeho. Mu bwicanyi bw'ikibeho aravuga ati Gasana Rurayi yari ahari, niwe wagiye mbere n'ikipe ye kugira ngo amanze aneke arebe aho bazashyira imbunda, aho bazica, yohereje abantu bo mu nkambi y'ikibeho, abantu be none rero barangije bararasa aho batarashe. Rero Gasana Rurayi n'abantu be bagiye babateraza bayonete bakabica. Iyo bivuga biteye ubwoba kuko aravuga ati uretse ndebe nyine aravuga ati kibo birishisheyo abantu hagati y'ibihumbi 6 avuga ko Gasana Emmanuel Rurayi ari we wari kizigenza afatanyije na kapiteni Sengati na kapiteni David Safari na lieutenant Marimungu na Sergeant Munana na Caporal Karekezi na Soldat Kubwimana Jean Pomsen. Abo rero ngo nibo bari hafi aho ngaho n'indi kipe yabo abamasasa atarangije bakaba bashinzwe kubarangiza. Namwe mwumvi ariko ahangaha rwose atanga n'ibintu byinshi. Aravuga ati inama yo gutera Kibeho yamanje yakoreshejwe na Kagame. Aravuga ngo hormis le président de la Réunion, la personne du major Paul Kagame était également présent, les officiers suivants. Et Kagame rero ngo yaragiye ku itariki ya 11 y'ukwezi kwa kane ngo yohereje ubutumwa kuri radiyo abwohereza batayo ya brigade ya 301 abwirana na batayo Alpha na batayo 157 ababwira ko hari inama igomba kubera Butare. Iyo nama rero yari irimo bayibingira ba Lieutenant Colonel Karenzi Karake, Major Frank Mucyo Kamanzi, Kapiteni Zigira, Major Wilson Gumisiriza na Lieutenant Emmanuel Gasana Rurayi na Lieutenant Peter Karimba na Lieutenant Innocent Kabandana. Abo bose benshi babaye abajenerali. Kabandana uri generali, uriya Mucyo Kamanzi ni generali, bagumisiriza agomba kuba ari ba generali. Abo rero ni benshi nibo bafashe icyemezo cy'ukuntu bashyizeho gahunda y'ukuntu bica impunzi za Kibeho. Muri ngo Gasana Rurayi n'ubundi yarari. Reka dukomeze mwumve Gasana Rurayi arongera akavuga hano ngo les militaires du service de renseignement ont été choisis et envoyés par le lieutenant Emmanuel Gasana Rurayi qui suivait depuis quelques jours ce qui se passait dans les camps. Ukuvuga nyine Gasana Rurayi niwe bohereje Ikibeho, baravuga bati genda ushyiraho abantu baneke barebe ibibira muri izo kawa tubona uko tuzabarasa. Urumva ko bamanje boherezamo abantu bagacengera mu kigo. Abantu rero boherejwe bategekwaga na Gasana Rurayi. Gasana Rurayi bamuvuga ahantu henshi cyane. Ahangaha naho aravuga ati ibintu byabereye Kibeho, aravuga ngo la scène était effroyable. Ukuvuga ko urebye ibintu byabereye Kibeho yavuze ati byari biteye ubwoba. Les corps déchiquetés et déformés par des grenades et des bombes. Ati imibiri yari yatanyaguritse kubera za bombe na za grenade. Comme les militaires tiraient souvent à bout portant, aravuga ati abasirikare barasaga nyine à bout portant, no kuvuga ko umuntu imbere kwa murasa. Aravuga ati chaque victime encaissait plusieurs balles. No kuvuga ko buri muntu bamurasaga amasasu menshi. Le soir même allait commencer le travail dévolu au lieutenant Emmanuel Gasana Rurayi et Peter Karimba et Zigira. Ils ont amené de gros camions qui ont transporté les cadavres toute la nuit durant. Ni ukuvuga ko Gasana Rurayi abo bantu bapfuye bose barabatunze, abandi barabataba, ariko ngo hari n'abatari bapfuye bagendaga bahambira bakabajugunya mu makamyo bakajya kubica hirya. Kuko arabivuga hano ngo on a utilisé 3 camions conteneurs hermétiquement couverts, hanyuma 6 camions militaires envoyés de la logistique par le major Mucyo Kamanzi et 2 camions de l'état-major de la gendarmerie. Bon, après évacuation
il reste encore des cadavres parsemés dans les camps ainsi que dans les fosses sceptiques et les fosses communes où ils avaient été jetés provisoirement par des militaires qui ne connaissaient pas la procédure et qui voyaient la nuit tomber. aravuga ati abo bose barabagize mu byobo abandi bakavuga bati ijoro riragiye ariko bakavuga ati mukomeze mu bice mugire mute Gasana rero bamuvuga ahantu henshi mu bwicanyi ntabwo twabirangiza nashaka kubereka ko ibintu byo kuvuga ko yicanye iyo Padiri Nahimana avuga ati uwo muntu afite urufunguzo rwo mu kuzimu uriya mugabo w'inkotanyi akavuga ngo yango ngo ntabwo ari byo ngo excessif no kuvuga turakabya ntabwo akabya kuko ibi ngibi ni byo muri 1994 reba ari umuntu wishe abantu kuva 1994 kugeza ubu bakica murumva ko 1995 turi mu 2021 ni kuvuga ko hagize imyaka hafi 27 yego 27 hafi igiye kuba 30 umuntu yica wa mugani ariko undi akavuga ati reka dati abo n'abasirikare b'igihugu n'abantu ibi ni igitangaza ubwo nyine nibyo mbabwira ni igitabo cya Ruzibiza ngira ngo ushize n'ubundi nakibabwiye ni igitabo cyitwa Rwanda l'histoire secrète vraiment kuri Amazon kiracyaboneka muzagishaka mu gisoma abakunda gusoma ni igitabo kirimo ibintu byinshi cyane tukiri kuri ibyo rero reka tukiri muri ibyo bya politike tugaruke no kuri iyi nkuru yitwa ngo Tchad tient le leçon tirée de la succession du maréchal Idriss Déby. Idriss Déby rero etimo uyu ni umuhungu wamusimbuye murabona ko akiri umwana uyu ni Perezida Macron na Idriss Déby. Uyu muhungu rero ni wamusimbuye ariko icyatangaje ikintu neretse yerekana ati naye masomo twakuramo nuko uyu muhungu we constitution ya Chad yavugaga ko iyo perezida apfuye asimburwa na perezida wa Sena w'inteko ishinga amategeko noneho agakoresha amatora mu minsi 90. Ubu rero perezida wa Chad yarapfuye ntabwo ariko byagenze uyu muhungu we yahise avuga ati mfashe ubutegetsi kandi kizeho inzibacyuho y'umwaka n'igice ko yashyizeho amezi 18 ngo nyuma y'amezi 18 niho azakoresha amatora nakoresha amatora buri azitoresha bizamera nko muri Togo muziko Nyasimbe ya Dema yarapfuye hajyaho umuhungu we Ntuza Omar Bongo arapfa hajyaho umuhungu we naha rero murabona ko uyu musore uyu mwaka n'igice nibirangira azakoresha amatora n'abatorwa ariko urabona aho iyi nyandiko ya Emmanuel neretse igomba kugira icyo tubwira nuko Emmanuel Macron asa naho yabyemeye aho kugira ngo avuga ati wisha amategeko itegeko nshinga ntabwo ariko rivuga yaragiye rwose yagiye guhamba Idriss Déby ni ukuvuga mbese ko murumva ko Chad ni igihugu akomeyeho cyane kugira ngo ajye guhamba Idriss Déby kandi noneho umuhungu avuga ati ni gushyigikira umuhungu ati ibyo wakoze nibyo ahangaha rero Emmanuel neretse avuga ati Ubufaransa busa n'ubwibutse ibitereko zasheshe kubera ko urabona baravuga bati Chad tugomba kuyishyigikira uko byagenda kose neretse baravuga ati iyo bashyigikira Habyarimana batajenjetse ubu ngubu FPR bagaragaza gati ntabwo ariko biba byaragenze kandi koko nibyo hanyuma akavuga ati abanyafurika bose bagomba bakibaza niba koko bari abantu b'abanyaburayi abo yitangwa la France et l'Occidentaux niba koko ibyo batubwira ko hagomba kuba demokrasi aba ari byo kuko baravuga bati nkariya muri Chad demokrasi barayisha ariko ubundi zari igihugu cy'Uburayi na kimwe cyateye hejuru kivuga ko bisha amategeko nta na kimwe kandi barayishe kuko constitution yabo ivuga ko iyo perezida apfuye ntabwo ari umuhungu ufata ubutegetsi ahubwo ni perezida w'inteko ishinga amategeko niwe ufata ubutegetsi agashyiraho inzibacyuho ariko murabona ko ubu ngubu abantu bose bararuciye baramira barabyemera niho rero abantu bavuga bati ariko iyi demokarasi batubwira abanyaburayi ibintu batubwira n'ibyo bakora ntabwo ari byo ni rero inyandiko yaneretse mwayireba ku kinyamakuru cyitwa Echo d'Afrique yanditse ku itariki 23 z'ukwa kane. Reka dukomeze mu makuru ya politike ahangaha muribuka ko tukiri kuri Perezida Macron muribuka ko igihe
yavuze ngo hagiye itsinda ryo kugira ngo barebe uruhare rw'abafaransa uko baba barijanditse muri jenoside mu Rwanda. Abanyarwanda nabo bari bashyizeho ibyabo, ibyo naravuze ubushize, bashyizeho kabine y'abanyamerika y'umwavoka w'umunyamerika itegeko nubwo witwa Mus, nayo rero yatanze raporo, ariko nkuko nababwiye basa n'ababyumvikanyeho kuko bavuze bati u Rwanda twasanze rutarijanditse mu bwicanyi, cyakora rufitemo amakosa makeya, ariko basanze babyoroshya. n'ibyo navuze nti bakoze ikintu kimeze nka gentleman agreement, hamwe abagabo bavuga bati reka twumvikane, twara kwishyira hanze, turebe ko ibintu byacu byajya mu buryo. N'ibyo rero ntabwo nongera kubigarukaho cyane. Ikindi cyavuzwe muri iki cyumweru ni uko Reporters sans frontières ni wa muryango ushinzwe abanyamakuru ku isi wakoze icyegeranyo cy'ukuntu nyine ku isi abanyamakuru bameze ngiyi classement mondial de la liberté de la presse 2021, ni ukuvuga muri uyu mwaka w'2021 bakoze icyegeranyo cy'ukuntu itangazamakuru rifashwe mu bihugu. U Rwanda rero murabona rwaramanutse ruri ku mwanya w'150, nabonye 150 nakangahera. U Rwanda ruri ku mwanya w'156 n'amanota 50. Rukurikiyeho n'ibihugu nka Belarusi, Sudani, Somalia, Iraq, Libya, Cuba, Syria, Iran, Djibouti, Eritrea. Biri hamwe n'ibihugu mbese irimo nka Syria mu ntambara kuva myaka n'imyaka, Iraq muzi ko irimo intambara, Sudani irimo intambara. Mu Rwanda kumva hari amahoro, akaba ari mu bihugu bya nyuma byemera itangazamakuru, nabyo byagombye gutuma abantu bibaza. Reka ndebe niba bavuga abanyamakuru bafunzwe mu Rwanda, kuko iki cyegeranyo cya Reporters sans frontières ni ikintu gikomeye cyane. Kandi ko kumuribuka ejo bundi uriya Hasani Cyuma Hasani ko bamukubise umunyururu ngo nuko yavuze bitagenda, yagiye kuvuga ati aba bantu ko mubasenyera ntimubahingurane. Katurebe u Rwanda rero n'urwa 156 ahangaha nyine baravuga ko mu Rwanda kuva 1996 abanyamakuru 10 barishwe, abandi barazimira 35 barahunga. Hanyuma ngo mu kwezi kwa 2010 niho bashyizeho irindi tegeko ryo kugira ngo rigenga itangazamakuru, hanyuma bashyiraho n'uburyo bwo kugira ngo murandasi kwirakwire, ariko ntabwo byabujije kugira ngo bakanyage itangazamakuru. Mu 2015 nibwo bafunze ibiganiro bya BBC mu Kinyarwanda ko bidashobora kuvugira i Kigali. Mbese barerekana ko u Rwanda rwasubiye inyuma, kuko ruri ku 156. Mu mwaka wa 2020 rwari ku 155, ni ukuvuga ko rwasubiye inyuma ku buryo butangaje. Ibyo rero ni ibyo nababwiraga nyine kuri intuza. Reka turebe niba hari ikindi umuntu yavuga. Ingabire mu Rwanda rero batangaje icyegeranyo ngo cy'ubumwe n'ubwiyunge, nayo ni inkuru yavuzwe muri iyi minsi ahangaha. Muri icyo kigereranyo cy'ubumwe n'ubwiyunge ikigaragara ngo ni uko ngo ubumwe n'ubwiyunge ngo bwagezweho kuri 94%. Ahangaha rero Victoire Ingabire aravuga ati nibyo yaravuze ati uko mbibona abanyarwanda barenze iby'amoko ntiwajya ngo abanyarwanda barenze iby'amoko ntiwajya kwa muganga kwivuza cyangwa ku isoko guhaha. Uyu ni witwa Mariam Abizeye uzwi nka Bibi wo ku murenge wa Rwezamenyo
umujyi wa Kigali ngo yabwiye BBC ko ibivugwa n'ubu bushakashatsi bishobora kuba ari ukuri. Ngo yaravuze ngo bishobora kuba ari ukuri. Nashaka kubabwira ibya Victoire Ingabire katurebe. Victoire Ingabire ukuriye ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi Dalpha Murinzi avuga ko yemera ko hari ibyakozwe bikomeye mu bumwe n'ubwiyunge nk'imidugudu yatujwemo abiciwe n'ababiciye usanga bashyize hamwe mu makoperative. Ariko aravuga ati ibyo bituma bagenda begerana kandi biracyakenewe koko ko twegerana kugira ngo twunge ubumwe, kuko ingaruka zo kutiyunga ni uko tudashobora kugira iterambere rirambye iyo batiyunze nyine. Ngo gusa Madame Ingabire avuga ko imibare itangwa n'ubushakashatsi we abona ari ugukabya. Ibyo nibyo yabwiye BBC Gahuzamiryango. Yabwiye BBC ati ndatanga urugero rwa vuba rugaragaza ko ubwiyunge bwacu bukiri kure. Ati ubushize ubwo hamenyekanaga Idamange Yvonne, Ingabire avuga ati natangajwe no kubona abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bavuga ngo mu bantu bacu ngo ntabwo tugira umuntu usakuriye. Ni ukuvuga rero ko bavugaga bati Idamange ntabwo ari umuntu wacu, umuntu usakuriye ntabwo ari uwacu. Urumva ko ni ivangura ritereye aho ngaho nyine ngo yongeyeho ko ngo kandi urebye ababyanditse uko bangana ndetse barimo n'abantu basanzwe bavuga rikijyana hano mu Rwanda badakorwaho, ubundi bagomba gukurikiranwa kuko ni amacakubiri kandi hano mu Rwanda hari itegeko riyahanira. Urumva rero ntabwo ibintu byo kuvangura muzi ko bagezeho bakavuga ko ngo babonye Idamange ngo ari umuntu w'umuhutukazi ngo wabyaye ngo sari umuhutu cyangwa nyina, ibintu nk'ibyo. Urumva nyine ibintu by'ivangura biracyarimo. Niyo mpamvu Ingabire avuga ati ntabwo twari twagera ku bwiyunge nk'uko abantu barimo babivuga. Mu gihe cy'ubucamanza umuntu yakini n'inkuru y'ikinyamakuru Umuryango. Ikinyamakuru Umuryango cyo ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa kane kiravuga ko Colonel Byabagamba urukiko rwategetse ko azaburanishwa nk'umusivili. Colonel Byabagamba rero ngo urukiko rwavuze ko azaburanishwa nk'umusivili. Colonel Byabagamba rero baravuga ngo ku gicamunsi cyo kuri wa kane mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge umucamanza yategetse ko Colonel Byabagamba azaburanishwa nk'umusivili n'urwo rukiko mu mizi kuko rubifitiye ububasha. Iki cyemezo cyafashwe nyuma y'aho Colonel Tom Byabagamba n'abamwunganira mu mategeko basabye ko ataburanishwa n'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ko kandi atashinjwa n'ubushinjacyaha bwo mu rwego rwisumbuye rwa Nyarugenge kuko izo nzego ari inzego za gisivile kandi akaba yaravuga ko ari umusirikare. Ariko igitangaje ni uko bavuga ko Colonel Byabagamba kuva yafatwa ngo afungiye mu kigo cya gisirikare hariya i Kanombe, muzi ngo nyine ko bamukatiye imyaka 15 y'igifungo. Hanyuma muri Mata mu by'umwaka ushize ngo yongeye kuregwa icyaha cy'ubujura byatere ngo yibye telefone. Hanyuma Colonel Byabagamba rero aburanirwa n'umwavoka witwa Maître Gakunzi Gasore Valérie. Hanyuma hano bakavuga bati Colonel Tom Byabagamba yabwiye umucamanza ko kuva yafatwa mu 2014 yafunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko kuko ngo yafungiwe mu kigo cya gisirikare aho gufungirwa muri gereza yemewe n'amategeko. Murumva rero ko amugani umuntu bamufungiye mu kigo cya gisirikare none baravuga batuzaburanishwa n'abasivili. None se niba bamufungiye mu kigo cya gisirikare nuko bemera ko ari umusirikare nyine. Kuvuga rero ngo ni umusivili ngo urubanza rwa gisivili ruzamuburanisha ngo nicyo cyemezo cyafashwe. Murumva ko barimo barivuguruza ngira ngo ahangaha ni urubanza rw'abacabana, urubanza rworoshye cyane baravuga ko ari ubucabana. Urumva umuntu aravuga ko ari umusirikare batiwe kandi afungiye mu kigo cya gisirikare kuva mu 2014, imyaka 7 irashize. None batireka bati ni abasivili bazagucira urubanza ntutangire kuvuga ko uri umusirikare. Ngibyo nguko y'ibyo mu Rwanda. Iyo yari inkuru y'Umuryango. Katurebe igihe niba hari ikintu kirimo gifatika. Igihe mu gihe rero wenda twavuga inkuru yo kuri
yatangajwe muri iki gitondo ndabona bayishyizeho ku itariki ya 7 bamwe bayishyizeho saa moya muri iki gitondo kuri 26 ariko ndagira ngo tuyivuge kuko itangiye icyumweru kandi nibwo turi kuvuga amakuru ngo Minisitiri Nshuti yasobanuye ubufasha bwihariye bahabwa abanyamahanga basaba gutura mu Rwanda. Baravuga rero ko mu Rwanda barimo bashaka gutuzamo abantu nyakubahwa bahaye ubwenegihugu, ariko iyi nkuru nivuze kubera ko usanga bisa naho biteye icyo n'iki. None se wasobanura ko ngo abantu 16 bavuye muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. Uyu rero Nshuti Manase muramwibuka ko ari umuntu wajyaga aragira ibintu by'agatsiko, none ndabona ngo ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'umutwe ushinzwe umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba. Ahangaha rero uretse ababonanye na Professor Nshuti, amakuru atangwa na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yagaragaza ko hari n'abandi babarirwa mu ijana bahuje nabo icyifuzo cyo gutura mu Rwanda. Aba bantu rero ngo bashaka gutuzwa mu Rwanda bahawe ubwenegihugu ni abantu baturutse muri za Amerika cyane cyane, ngo bagiye bahura n'ivangura ry'uruhu. Ariko umuntu yavuga ati barimo baratuza abantu mu Rwanda, impunzi hanze zabuze uko zitaha, n'ushaka kwinjirayo bamubuza uburyo. Ibi bintu bihishe iki? Aho abantu bavuga bati abantu bamaze iminsi bavuga ngo abavantara, ariko u Rwanda rugiye kuzaba urw'abavantara nyamara nitareba neza, kuko urumva baravuga bataho kugira ngo tuvuge ngo abanyarwanda bagaruke bari hanze, reka dushyiremo abandi maze tuzabe uko bizagenda. Harimo rero ibintu by'agahimano, wa mugani umuvantara aranza wabaye umuvantara. Indi nkuru nasomye muri Kigali Today iteye kwibaza ni aho bavuga ngo ko abantu 12 barimo umuhanzi Jay Polly bafashwe bari mu birori banywa n'ibiyobyabwenge. Ahangaha ngo polisi y'u Rwanda yeretse itangazamakuru abantu 12 barimo umuhanzi Jay Polly bafatiwe ikibagabaga mu mujyi wa Kigali bari mu birori binyuranyije n'amabwiriza yo kwirinda covid. Uwo muhanzi rero n'uyu nguyu, ariko ikintu kirimo gitangaje ngo nuko ngo baraye nabangaba ngo baraye ku murenge, ukuntu baraza hanze byaranyobeye. Muri buku bushize hako hari umugeni n'ubundi n'abakwe n'abasangwa bari mu bukwe, umugeni rwose n'abaki bakabaraza muri stade nabyo. Ibi rero uyu mugabo Jay Polly ngo basanze ibiyobyabwenge n'aba bantu. Ibintu bya corona mu Rwanda ngira ngo byabaye ikintu cy'ikangisho cyo gufata abantu abo biyenzaho, abo bagira bate. Reka tubirekeraho, wenda ubucamanza bwabo buzabakorwa bugira aho bari kure hasi nakubeshya, kuko ntawe ucyumva ibintu cyangwa kuva ubu se nukuvuga ko baba bagenje. Arega ibintu byo hanze hano iri umutwe munini burya ngo nta mujugujugu umurenga. Oya muhungu ni bari Jay Polly Jay Polly bagomba kuba bari baramugenzera umuntu bati tuzagira aho tuzagufatira cyangwa tukugerekaho urusyo. Niko rero bishobora kuba byagenze. Maze rero n'ibyo mu ncamake nagerageje kunyura muri binyamakuru bimwe byagiye bivugwa. Reka tubakeraho buriya ibindi mwarabyisomeye cyangwa ibindi muzakomeza mubisome. Kuri aya manywa rero mwari kumwe na Musabyimana Gaspard, ngaho mwirirwe.